Dad was an amazing human being. He was kind and humble. Dès quand on allait se promener ensemble, yakundaga gusetsa abantu twahuranaga nabo. Ndibuka n'ukuntu iyo twahuraga n'abantu bamuzi bahoraga bishimiye kumubona. I remember his kindness. I remember the way he cared about people. I remember the way he took time to listen to you when you needed him. And I am so happy de l'avoir eu comme mon père. He was the best. And I hope one day I will see him again. Uncle, yari umubyeyi yagiraga inseko nziza, wamurebaga igihe muhuye akabanza akagusekera, yaguhobera ukumva uri mu maboko y'umubyeyi. Inseko ye rwose n'urukundo rwe tuzabikumbura. Turashima Imana mu gihe yamuduhaye, twamumenye nk'umunyarukundo. Njyewe ku bwanjye, abantu benshi bamunyuze mu maboko bamushima nk'umuntu wakoresheje igihe cye neza, yahojeje benshi amarira. Adusigiye umwenda mwiza mu muryango ko tugomba gukundana. Imana imwakire, aruhukire mu mahoro. Muri Jenoside aho narindi nzi ko nta muntu n'umwe dusigaranye, ngira amahirwe ngeze i Bugesera, nahasanze mama n'abavandimwe. Amahirwe naje kubona akomeye nabonye murumuna wa papa Cynthia, kuko namubonye nyuma ya Jenoside, nkamubona ku manywa, nkamubona nijoro, nkamubona mu nama, kandi ibyo simbyihariye, tubisangiye n'abana bose yasanze. Yaraje aba umubyeyi wa twese. Imana imuhe iruhuko ridashira, kandi tuzongere tubonane, tunezerwe nk'uko twabanye kuri iyi si mu munezero. Umwana warerewe muri uru rugo, papa yari umubyeyi mwiza, umubyeyi waje atugana, araza tubera umubyeyi mwiza, araza duhoza amarira, araza yongera kuduha ubumuntu twari twarabutakaje, yongera kutwigisha tumenya kuvuga ijambo papa, tumenya kuvuga ijambo mama, tugongera tuba abana mu rugo. Hari ukuntu yatwicazaga twese tukaganira, cyane yenda turi nko ku meza twaganire, cya gihe tutangiye nko kurakara tumubwira ibyatubayeho mu iki gihugu, mujye muvuga ngo barakagira Imana. Nta gitusi ikindi cyabaga mu kanwa ke, ariko icyo mbona nasabira papa ni uko Imana yazamuduherisha urubusa. Marume Kambanda wa Misitasi yaje mu Rwanda azi wacu kuramutsa mama n'abavandimwe be, twebwe turamuherekeza. Abana bose twari benshi turi kwa nyogokuru. Icyo gihe rero namubonyeho ikintu, nibwo namumenye neza, kuko yari afite urukundo rwinshi. Yemeye yuko twese turarana, badusasira muri salo, twananiwe gukwirwa ku gitanda, twari nk'abana nk'icumi. Abana bose ba famiye turarana muri salo, abarara ku maguru, abarara ku mutwe, abarara. Twese yumvaga adashaka kuturekura. Yaradukunze, yageze kwihangana, yahagaze aho ababyeyi bacu bose batari bari, ariko Imana yamukunze kuturusha, yifuza ko twazahorera mu ijuru mu gitondo cy'umuzuko nta kindi. Biragoye kuri uyu munsi kubona icyo umuntu avuga kuri papa, ariko mu magambo makeya icyo navuga ni ku giti cyanjye nzamwibukiraho, n'ukuntu iyo natahaga yambwiraga nkamubwira bonsoir papa, akambwira ngo bonsoir ma fichérie, ati se ça va, nkamubwira ça va bien, ati en gros comme en détail. So, ni ikintu cyamarte cyane, hari kuko buri munsi yabikubaza, uyu munsi ejo akabikubaza, agashaka yuko umubwira buri kantu kose byagenze gute, ibyagenze neza, ibya bitabaye igenze neza. Aramutse ahari cyangwa se anyumva
cyo namubwira namushimira ko yatumye mbasha kubona umuntu nita papa kandi agahagarara muri iyo hall neza kandi yuko mukunda cyane biragoranye ariko ndashimira Imana ko yamumpaye mu buzima bwanjye papa numuntu wampaye urukundo atari genyine numuntu wahaye urukundo abana bose mbese numuntu waduhaye la joie de vivre mu burwayi bwe agitangira kwivuza turi kwa muganga bamaze kumwanunsa diagnostic final twarebanye mu maso kuko nashakaga kureba reaction ye ariko nsanga nabashaka kureba iyanjye ako kanya njye nahise mpindukira ndeba muganga mu maso noneho we yobi ku mutwe ako kanya ntacyo yavuze tutashye arambwira ngo diagnostic bamuhaye muri ako kanya sinjye umuntu nyibwira kubera iki papa arambwira ngo ntabwo ashaka kubabaza abana ndetse na mama ndamubwira ntariko ndabyumva ntariko ndumva ni ngombwa ko buri wese abimenya ati oya buretse byumvikana ko ntabwo yikunze kuturusha ako kanya yahise ahangayikishwa n'umubabaro agiye kudutera mwumve ukuntu papa wacu yari umuntu utangaje papa turagukunda cyane turagukunda kandi nubwo utari kumwe natwe uyu mwanya fizikuma ariko nzi neza yuko aho uri utwumva urukundo waduhaye urukundo watubibyemo umuteto wadushyize wadutetesheje ngiye ku giti cyanjye nkwijeje ko urwo rukundo nzarugumana nkwijeje ko nzarugaragaza ndakwijeje ko ubwo mperuka hano twaraganiriye mu byo twaganiriye nakwijeje ko ntazarira umbabarire nibincika ariko ndagerageza hanyuma ndumva mfite byinshi byo kuvuga ariko ntibagiwe kuko nzi kunyumva njya kuza umwe mu buzukuru yambwiye ngo ngusuhuze ndeza aragusuhuza cyane kandi aramukumbuye papa warakoze kutubera umubyeyi mwiza warakoze kutubera umupapa mwiza warakoze kwitanga kuri iyi si kugeza mu minsi ya nyuma ubwo wababaraga ariko genda bizi ko tite batu kugira ngo ugumane natwe fizikuma et pourtant tu savais très bien que c'était dur tu savais très bien que bitoroshye ariko warimbase warakoze cyane nkijeje ko tuzaba hafi mama wari uhangayikishijwe n'uko mama azababara nibyo kuko arababaye cyane uyu muntu byatuma kutabimenya udashaka kumenya uburwayi bwawe hakiri kare kuko utifuzaga ko ababara nibyo arababaye ariko tuzagumana nawe tuzamuba hafi ndabikwijeje ce que je peux dire c'est papa avait un grand cœur il aimait tout le monde quand on est arrivé ici au Rwanda la première chose qu'il a fait c'est nous amener au village de natal Mayaga pour nous montrer la famille en disant que ce sont toutes les femmes de son frère qui étaient au côté du génocide en disant que c'est ses femmes ses enfants et ses enfants aussi en nous disant que la famille va grandir, que c'est tout le monde sont nos frères et soeurs. Il était toujours souriant, il voulait toujours savoir si on va bien, il voulait toujours savoir s'il y a un problème. Il essayait de les résoudre à sa façon. Il nous disait que quand on a besoin de quelque chose, comme il ne peut pas être là tout le temps, parce qu'il travaillait de temps en temps un peu tard au travail, il nous disait d'écrire des petites lettres qu'on mettait sur son assiette.
Alors on écrivait des petites lettres, il nous répondait dessus en signant, il dit ma fille chérie, disons si tu demandes quelque chose, ma fille chérie, je te donnerai disons dans 3 jours, bien dans 2 jours, et il signait. Alors tu prenais la lettre, tu la gardais, disons quand les 3 jours sont arrivés, le même jour qu'il oublie, tu remets ta lettre dessus. Et il s'excusait dessus, et puis le lendemain, tu avais ce que tu devais demander. Ce que j'ai appris de lui, c'est que de c'est être aimable, avoir un grand cœur, aimer tout le monde. Et de faire de ce que tu peux pour avoir pour que les gens, les amis, la famille, qui se sentent bien, à l'aise. Je connais mon papa en étant très gentil. C'était rare qu'il se fâche. C'était vraiment rare qu'il se fâche. Pour qu'il se fâche contre toi, ça veut dire que tu vas faire une bêtise, une vraie bêtise extrême. Mais il trouvait toujours toutes choses à des solutions. Une petite anecdote, c'est quand le capitaine est venu une fois à la maison pendant les vacances, il disait qu'il voulait être président quand il sera grand. Alors il marchait un peu le dos courbé. Un de ses quatre papas a pris la raclette, il l'a mis dans son dos, il l'a attaché, il a dit le président marche droit. Alors il a fait quelques minutes en marchant, il l'a fait 2 fois ou 3, et puis depuis tous ces jours, il marche droit. C'était un papa cool, comme il disait. C'est vrai qu'il va nous manquer, son amour, sa joie de vivre, ses blagues, ses sorties. Et quand on était au primaire, au secondaire, quand on buvait à Brazzaville, il faisait tellement chaud que tout le monde tout le temps demandait des crèmes glacées. Alors ils nous avaient dit qu'ils vont nous donner des crèmes glacées 2 fois par semaine. On a gardé ce rythme, mais quand on est revenu au Rwanda, on s'est mis à demander la même chose. Il a dit, ah non, il faut choisir un jour. On a dit la Pâque. Chaque fois que la Pâque, le jour de la Pâque, chaque fois, il nous a amené des crèmes glacées. Même à ce moment qu'on était vieille, que je me suis mariée, qu'on est là à la Pâque, on avait toujours droit à nos crèmes glacées. C'est vrai qu'il est parti, tôt. Nous ne voulons pas qu'il parte. Mais Dieu a voulu, on ne peut rien échanger. Je remercie tout le monde qui ont prié pour lui, qui nous ont aidés, qui ont fait de leur mieux. Que Dieu vous bénisse. Que l'Imana ibasubirize aho mwakuye kandi ibahe imbaraga. Kambanda yari umuhungu twabanye Brazzaville. Mpora mwibukira uko yagiraga urukundo rwinshi. Dore ko twavutse muri Congo, yajyaga tubuza kujya tuvuga Igifaransa cyane, yatwigishije umuco, yatwigishije gukundana. Tuzaba tubimwibukiraho kandi yagiraga urukundo rwinshi turibuka tugera mu Rwanda. Sinzibagirwa ukuntu yajyaga dusohokana akatujyana gusangira n'abana biwe. Imana imwiruhuko ridashira. Kambanda yari data wacu, yari umubyeyi akunda abantu, akunda no gusabana. Natwe abana bato basigaye kubw'imirimo myiza yakoze, tuzagerageza gukora ibyiza yakoze. Tuzahora tumwibuka kandi turamukunda. Ndi umwe mu bana benshi barerewe mu muryango wa Kambanda. Kuva aho Jenoside yakorewe Abatutsi irangiye. Icyo navuga kuri uyu mubyeyi, namuvuga ko ari umubyeyi, akaba inshuti, umujyanama, ni byose ku bana be. Icyo nasaba Imana ni muri iruhuko ridashira. Muzehe Kambanda Rucweri ni data wacu, ni umuherezi kwa sogokuru Samusure. Ugiye kuvuga ibya Rucweri, ntekereza ko hari aho utabona aho uhera. Ariko ngiye mubona bwa mbere ngira ngo hari mu mpeshyi, asanga kwakunda abana baba bari mu bijyanye no kotsa runonko, niho yansanze, niho namubonye bwa mbere. Ariko mu cyo navuga cya mbere mubona, ngira ngo yansanze ni mu makosa, ariko namubonye mu rukundo rudasanzwe. Mubona bwa mbere iwe mu rugo i Butare, habaga hari abana ntavuga, nigeze gushakisha umubare wabo, ariko nawubuze kuko n'abana benshi bamwe ugasanga baryamye muri saro,
abandi mu cyumba ugasanga hari abana batandatu babiri baryamye kuri matora batatu baryamye ku gitanda bane barya ugasanga muri sare haruzuye nkeka ko nta n'ubushobozi yari yakagira ariko uko yari afite aravuga ati ngwino mu rugo ahagiye tuzabonana kandi navuga ngo adusohoreze ababyeyi bacu bagiye mbere ye aho nasoreza papa yari yari papa papa yarandeze nyuma yo kundera aranashyingira abadata bukwe nyuma yaho rero narakuze ku ishuri yaradusuraga buri gihe bakaba abantu nyine bakaba bazi ko turi abakuru rwakazabe kuri uyu munsi rero ubwo tumusezeraho namwifuriza iruhuko ridashira papa turagukunda uruhukire mu mahoro ariko mu buzima busanzwe twakunda kumwita papa Cynthia kimwe mu bintu binshimisha ariko bituma nzanamwibukiraho urukundo afite urukundo cyane ndasaba Imana ko wenda umuntu umaze gukura narakuze nafite umuryango nanjye ndasaba Imana ngo wenda nzagerageza byibura byinshi bishoboka mu byiza yatugaragaje nzabigereho ariko ntabwo byoroshye Imana izadufashe tuzagerageza gukomeza kubikomeza kandi izadufashe tugire ibyiza bishingiye ku rukundo rw'umuryango ndetse no rw'abavandimwe n'inshuti wenda batari abo mu rugo mu muryango wo kwa sogokuru Imana izadufashe kubisangiza abana bacu ku buryo tuzaba tuvuga ati uyu murage n'inkomoko ya papa Cynthia yadusigiye mu gihe twe tumaze kuba ababyeyi bacu murakoze muzehe nabonye ko ari umubyeyi ukomeye cyane cyane tugeze hano mu Rwanda ubona ko urukundo ari gutanga ku bantu bose akaba inkingi mu mutima y'abantu benshi icyarimwe kandi akanabasetsa akabahumiriza n'abasige aho ngaho nubwo yasetse umuntu aho ngaho akamwibagirwa yongeraga akagaruka akamubaza amakuru ye sinumvuga ukuntu umuntu umwe ashobora kubasha kuba umubyeyi n'umuvandimwe kwa abantu bose kandi biragoye kuba intwari nka data ubwo agiye yaduhaye urugero rwiza yaduhaye dusige imbaraga mu mutima kandi uko tumwibuka tuzibuka ibyo yatwigishije ibyo yatweretse ubutwari bwe n'urukundo rwe umubyeyi wacu papa Cynthia agiye twari tukimukeneye niwe muntu wajya akamuhamagara akambwira ati nashumva duteye amakuru ko ashize iminsi tudahura tubonane ryari tuganire rimwe na rimwe sinaboneka ariko ugasanga yanzirikanye twahura twaganira ibiganiro tugiranye inama ngiriye nkamara iminsi mbitekerezaho ngasanga bibe n'ibyo nari nkeneye muri icyo gihe mbese navuga ngo yari umuntu mfite urigiye ku mutima akaba ari we rwose unyishakira avuga ati mushuma ndawukeneye by'umwihariko mu mwaka wa ntitwabashije kubonana kenshi ariko ubwo twabonanye na nyuma mu kwa gatatu tura kwa muganga nabwo ahita mbwira ati se dufite iminsi ingahe ngo twongere tuganire namwe ni rwose nta minsi myinshi ariko vuba tubibonana nawe ahita mbwira ati hari izindi gahunda mfite hari imishinga ndimo nibuka mo ati n'ubu ndagiye nzaba ngaruka kwivuza nyuma nibwo urwego wese bugaragara twongera kubura mu kwa gatandatu ariko nabwo nubwo yari arwaye ariko gahunda zari zikiri gahunda ibiganiro ari byose mbese ati amakuru bite umuyobozi ute aho uri mbese ndavuga ngo njye mbuze umuntu wari uvuye hafi wangiraga inama wansunikaga rwose kugira ngo antege amatwi ibyo tumwigiyeho
numva kuvuga papa ibyiza bye ibyo mwibukiraho papa ni umuntu mwiza icyo ni kimwe papa ni umuntu utetesha ni umuntu ndumva ntashaka kumuvuga ngo yari ni inshuti y'abana ni inshuti y'abakuru ni inshuti ya bose icyo mwibukiraho cyane ni ugutetesha buri mwana nicira hanikubite ntabwo ari wa muntu wabona wishimiraga kubona umuntu ababaye ibyo mu buzima twabanyemo bwose haba mu bwana haba mu mashuri icya mbere yatwigishaga kuba competitive kugira aheza tugomba kugera tukabirwanira tukabiharanira nge icyo mwibukaho cyane ndi muri secondaire cyane cyane yajyaga ntwara akangeza ku ishuri akambwira ikintu kimwe ngo singutumye ikindi ngutumye amanota icyo kintu cyanteraga ishyaka kuko iyo natahaga mvuye muri interna mbere yo kunsuhuza yabanzaga akanyereka akaboko anyakabireta papa rero yatwigishije kugira imitima yatwigishije kuba abanezerewe yatwigishije kuba abantu bakundana uko turi hamya ko ari papa nge navuga ngo yatugize ibyaremwe bishya abaje bababaye yabahaye urutugu bararira abaje bishimye barishimanye ubuzima bwe bwose uko nge namumenye nabonye ari umunezero icyo kintu rero nkimushimira n'ubupfura no kwihangana kumva ari ikintu na namwigiyeho kandi n'abandi bose dukwiye kumwigiraho Oui. Mon cher ami, Kambanda uyunguyu wigendeye ari inshuti yanjye. Twamenyanye muri 1976 I Lubumbashi. Nakundaga ko yari umugabo uko ameze ugira ijambo, ugira urwenya, ufasha ukundana ukunditse nagende nyir'urukundo Imana Nyagasani ihemba abagize neza ku isi nibyo ngibyo nakubwira mwana wanjye Kambanda uyu nguyu twahuye turi abana turi mu mwaka wa kabiri segondere ako kanya kurahise itambuka abe inshuti magara tubana imyaka myinshi ari we muntu w'inshuti yanjye ikomeye atugira inama ari umugabo pe bukiyanzanira inkuru nziza aturabizi ati ngiye kurongora ati kandi ati nzarongora mushiki wawe biranshimisha cyane tukaba rero tubabajwe n'uko agiye tukimukeneye ngiyewe ku bwanjye twabonanaga kenshi cyane yaba afite imishinga akambwira naba afite imishinga nkamubwira ubwo rero tubuze umuntu w'ingenzi n'umuryango ubuze umuntu w'ingenzi twese twihangane n'abana bihangane Imakire niwe twabanje kumenya mbere akorana na madamu bigisha hamwe ikansi harya mwatangiyeho muri 1971 mbashyize imyaka 51 kuva icyo gihe ntabwo twigeze dutandukana twavuye ino duhunze muri 73 tujya Kinshasa turiga turangije tuhongera duhurira Lubumbashi we atangiye kwiga universite
ndi umuganga ariko ahantu nari ndi hitwa imucaca mu birometero 500 uvuye Rubumbashi badusangagayo kuza kuri vacances n'abandi banyeshuri twari babiganaga muri université y'Rubumbashi barimo ba Paul Kananura barimo ba docteur Ruboneka barimo ba docteur Musonera witabye Imana bajyaga baza gupasa vacances iwacu imucaca tuba bavandimwe umuryango wa Kambanda noneho byiyongeraho yuko bari bamenye ko nanjye ndi umusinga nuko imiryango iravangavanga ubwo rero tukaba dushima cyane nkuko Kambanda mubizi mwese yareze abana benshi yahuje imiryango yose mwese murabizi urugo rwari rugendwa n'abana benshi n'abantu benshi inshuti nyinshi ndetse bamwe muri bo bene wabo b'umuryango wabo bagiye baza bakabana hano ariko bazaga hano tukabana kandi bakumva bari iwabo natwe ari abana bacu twarasenze dusaba igitangaza Imana icyo gitangaza ntabwo yakiduhaye yaramwishubije ariko icyo nshima Imana nuko yamwishubije atagaraguritse Imana imuhuye iruhuko ridashira Kambanda mu muryango wanjye namuramu wanjye ariko birenze kuburamo n'umuvandimwe kandi yari inshuti yanjye cyane Kambanda njya kumubona namubonye twiga isave aribwo bwa mbere ariko ubwo imiryango yacu yendaga gushyingirana ikindi navuga kuri Kambanda ari muto yari umwana yari ingimbi adolesa ariko ari umwana mwiza cyane ari agasore keza kakiri gato yari sympathique cyane yari umwana rwose ufite igikundiro w'inzobe utuje avuga make ubwo rero mu bwana nuko muzi twabayeho rero mvuye mu ishuri mbaye umwarimu nawe yasigaye yiga bukeye avaho isave mu Rwanda ajya kwiga hitwa Inyangezi muri Congo kuva ubwo rero ntabwo tongeye kubonana twongeye guhura na Kambanda ari umugabo ejo bundi afatanya n'abandi kubaka igihugu kandi aho yakoze hose wasangaga bamwishimiye cyane abafata neza nk'umuyobozi abagira inama Kambanda agiye igihugu kimukeneye nubwo ari muri pansiyo ariko yafashaga igihugu kugira abantu inama kubafasha kubakundisha igihugu inshuti n'abavandimwe kubona agiye nubwo Imana igira gahunda twese niho tugana kuri buri muntu turagana ijuru icyo Imana yatugeneye ariko iyo umuntu avuye ku isi mu bavandimwe rwose Kambanda agiye tumukeneye kuko yari umujyanama nkanjye uko twabyirukanye anagarutse tugakundana nk'uko twatangiranye mu miryango yacu yanyizeraga nkamwizera ibintu byose bikomeye twegeranaga tukajya inama yanyitabazaga nanjye kandi nashyingije umwana Kambanda yabaga mu ba mbere bangira inama twicarana tukishimana twamwitaga rero ingenzi muri twe yari umujyanama rero wamugisha inama ikintu icyo ari cyo cyose gihe twavuganaga ibintu byinshi cyane nkamukenera akankenera
tukuzuzanya ugasanga mbese ni umuntu ufite akamaro yari umunyakuri Kambanda yakoresha ukuri ntabwo yacaga hirya ku kintu kitari cyiza ntiyatinyaga kukigaragaza Kambanda rero mu by'ukuri agiye akenewe cyane kandi ntabwo tuzamwibagirwa na rimwe umuryango we asize twese abavandimwe n'inshuti asize turasaba Imana kugira ngo ibyo bikorwa byiza iyo mibereho myiza uko gutanga amahoro mu bantu bizabimuhembere turamusabira kuzajya mu ijuru ni nabyo twifuza kandi buri wese niho tugana nahuye na Kambanda ubwa mbere muri 1972 ari mu Frère Mariste mu by'Imana nanjye nigishika bwayi le collège de la frère Josephite. Muri 1973 ubwo birukanaga abana b'abatutsi mu mashuri ndetse bamwe bakabica Kambanda yagiye Inyangezi yewe njya mu Burundi. Ubwo ntabwo natekerezaga ko hari ahandi tuzongera guhurira twari twakoze une brève rencontre. Atandukanye tutaramenyana neza ariko we ntabwo yanyibagiwe ni muri iyo myaka itanu ubucuti bwacu bwakomeye ari initiative ya Kambanda twakoze une association des étudiants rwandais au campus de Lubumbashi Kambanda a été toujours président wayo narangije Lubumbashi Mimi nongo nane nari mwe, 1981, njya kuri Goma, ndikorera en attendant un poste stable. Kambanda musigari mu mwaka wa nyuma. Deux ans après, donc fin 1983, ngiye kubona mbona ibaruwa ya Kambanda ivuye Brazzaville. Nta nubwo nibukaga ukuntu yangezeho asomama ntabwo nari mfite une adresse postale mais il s'est arrangé pour me retrouver muri iyo baruwa yambwiraga ko hari un poste intéressant de professeur de santé et production animale au lycée technique agricole Amilcar Cabral à Brazzaville c'était un poste avec contrat expatrié il avait tout arrangé pour me faire recruter icyo nagombaga gukora le plus vite possible kwari ukwandika ibaruwa de demande avec adresse to Bujumbura kuko niyo yagombaga kuba mu pays de recrutement kubera ko baduhaga amatike d'avion aller-retour pour les vacances na famille yacu yose bareba aho batukuye donc bagomba kumpa amatike entre Brazzaville et Bujumbura Bon, moi, j'ai lettre de demande par DHL. J'ai dit que je suis venu à la lettre de recrutement. Je suis venu à Brazzaville et une fois encore, je suis venu à Kirie en fâchant tout ce qui regarde l'installation. Je suis venu à Tangier au Zima pendant 7 ans. Encore une fois, sur la proposition de Kambanda, nous avons créé une association des Rwandais au Congo-Brazzaville. Hamwe n'abandi twarabanye I Lubumbashi. Au Mazilia qui vit Brazzaville, je me suis marié et c'est Kambanda qui a organisé tout mon mariage. Après 7 ans, en 1991, nous avons recruté Muri Kabo avec un contrat plus intéressant. Et je dis, nous avons invité à ma dossier, mais je ne vais pas kugenda mais vu l'urgence nyasigira Kambanda yari yatunganyije yose kurusha uko ubwanjye nari kubyikorera mu gihe twari muri Gabon twakomeje communication ndetse rimwe na rimwe tukajya tubasura
Et à ce moment, Kambanda n'était plus seulement un ami, mais aussi un frère. Nyuma ya Jenoside kontere tutsi muri 1994 Kambanda atashye Rwanda qui a installé le laboratoire pharmaceutique et Butare era géré jusqu'à sa retraite. C'est dans ma famille en 2000 twagiye muri Canada. Uko twazaga I Kigali muri vacances mais wa mbere twasuraga iyo yabaga ari Kigali ngo yazaga kudusanganira kuri aéroport. Dernièrement, au mois de juillet 2021, mon wanjye yagombaga kurongora en plein Covid, mariage yagombaga kubera I Kigali. Avec les restrictions du Covid, twari twibajije ukuntu tuzakora mariage nta membre de la famille dutumiye. Namagaye Kambanda ubwira ikibazo dufite. Nari nzi ko kuri principe ye kitashoboka. Yashoboye gufata irembo no gusaba tudahari en s'adaptant aux restrictions du Covid. La même chose pour le mariage, cyakora cyo icyo gihe twari duhari. Muri make navuga ko Kambanda yari inyangamugayo. C'était un homme intègre, honnête, entreprenant, toujours prêt à rendre service. Mon frère Kambanda repose en paix. C'est Chidi Kanyakuri Mijuru. Tu l'as bien mérité. Chonze kuri Kambanda, ma génocide. Adusanze kuruhuha, tutazi yuturi. Twihebye, twumva nta muntu umwe. Uwo umuryango wacu, w'abana, ndetse n'abanjye nari ntarababona. Abo tuve ndi mwe nababonye nyuma yatwakiriye ku mutima we atuma abantu bagarura urukundo bagarura ibyishimo baramubonaga mbese ukabona ko banezerewe bari bakina bato bakubagana abana ukubaganya kamuhana babasha kwiga bararangiza Imana izarumwitura. Imana imuhiruhuko ridashira. Kambanda mwene Rucweri niwe nzi niwe nshobora kuvuga. Kambanda muzi kera. Ntarabyara n'umwana wanjye w'umuhererezi. Kuko yavutse nkabona basa. Nkabwo ngo arasa na se wabo. Ntacyo namugaya. Yarantabaye kenshi. Niwe wanshakiye icumbi kimera nko nyihagera. Niwe waduhahiraga mbese no kunyimura nza Kicukiro niwe wanyimuye ubwo rero n'abana n'umugore we bakansanga bakankorera ikibuze cyose mu rugo kikaboneka Imana imwakire mu bayo kandi nzi ko agiye kuruhuka Kambanda ari umuntu ayoborwa n'urukundo no gukora ibyiza umuntu wese bahuraga yamukoreraga imirimo myiza haba hari umuntu afite ikibazo akamushakira igisubizo uko abishoboye byose kuko Kambanda yaje adusanga muri Congo Brazzaville haba umwana agize ikibazo aho yari atuye w'umunyarwanda Yahise amutwara mu rugo amurera n'abandi bana no mu Rwanda yafashije abana b'imfubyi benshi arabarihira amashuri bamwe bamaze gushaka bamaze kubyara abo bana ne n'abuzukuru be ukuri yakoraga ibintu bifatika kandi byiza kera imbuto nziza n'ukuri naruhuke Imana imwakire ahavuye Imana ihasigare Papa Cynthia Kambanda yewe ngiye mu muntu wa mbere yasabye twahoraga tubiganira sinzi Tarsisi bire yasabiwe na Kambanda ubwo rero twajya duhura akambwira atari ko wose nzakwita nde nzakwita umukobwa wanjye nkuko twabyemeranyijwe nzakwita umukazana
nzakwita umugore wacu njya mbura uko nkwita ndavuga nti byose nzajya ngitaba twahura akambwira ngo umukazana wacu umukazana wanjye umukobwa wanjye umugore wacu ibyo ngibyo nibyo twahuraga akambwira buri gihe ntago byoroshye ntago byoroshye Imana ikomeze impuhiro ko ridashira mwereke iteka aruhukire mu mahoro Kambanda rero yambereye byinshi yambereye umuntu ukomeye cyane yampaye urukundo rwinshi rwinshi cyane yambaye hafi mu bihe bikomeye niga ndarangiza secondaire mbiwe mu rugo amenya nk'uko umuntu amenya umwana wiwe yabyaye uburyo yamenye nta n'umubyeyi wanjye ntabwo yari kubishobora nta n'ubwo yari kongeraho yandinze mu bihe bikomeye cyane gusa narabimushimiye nabonye igihe gihagije cyo kuganira nawe ndamushimira ariko icyo ngira ngo mbasabe buri wese no kugira ngo dukomeze twibuka urukundo rwiwe kugira neza kwiwe ntacyarebyeho abanyuze mu rugo rwiwe bose twarigaga tugatsinda kandi tugatsinda neza cyane kubera urukundo yaduhaga ubwitange kutuba hafi kurusha ibyo ababyeyi bacu batari kudukorera muri icyo gihe bitanakundaga rero nta kindi nta magambo dufite yo kumukurikiza n'akababaro n'ineza yatugiriye ibikorwa byiza yagize bimuherekeze kandi Imana yo mu ijuru itibagirwa idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo izamwakire kandi izamumenyere abasize inyuma kandi natwe twese Imana izadushoboze gukunda no gukomeza kuba hafi y'umuryango wiwe nagiye iwabo mu binahangayo iwacu ngenda ndi mukuru umunutse ho gato nsanga ari umwana mutoya ajya gutangira ku ishuri nk'uko baba bameze baramubaza batese witwa nde niba nitwa horamisitasi niba nitwa kambanda ntago mbizi ubwo byo bitubwira avuye kwiga ku mukingo nyanza nka mwana biri nyanza ubwo aho ubwo turakomeza turabana umuco twarawufatanije dukomeza umuco w'ababyeyi bacu twabanye koko neza aza kugira toza baza kuvuka intambara iwabo ruguru mbere aza gutoroka yigira muri Congo bamaze kubamenesha nyuma yabwo aho agereye muri Congo waje gufungura araza tuhavuye ubwo yaraje arahansanga ahansanze azana n'abavandimwe be bavanye muri Congo bose baza bansanga bansanga ndi mu nzu ya njyenyine abana banjye bose barashize n'imiryango yarashize ariko araza aho azi aho agereye hano yaratumba bumbye pe base waba nibo bari bakuru be base waba agatera abatwari kumwe hari Silasi Kabayiza hari Sira mukaka weza mushiki we hari Ladislas Rwahita hari wenda Silas Kabanda ari se waba uri akaba ari we bucura bari abantu batandatu akabandana nyatsi kabandana ubwo bose turabana abana babo barambana kugeza no kuri uyu munota twari tukiri kumwe yaratubumbatiye nta n'umwe yasize n'imbeba yarayibumbatiraga n'ihene n'iki byose kereka itarabaye ku isi aradufata pe none ageze igihe cyo kwitahira atuvuyemo Imana izamuhe iruhuko ridashira mukuru wanjye Kambanda muzi ari muto muzi tugeze igihe cyo gushaka muzi dukorana turi bato namufataga nk'urugero rwanjye nk'uko ababyeyi babidusabaga uko tugomba kuba abagabo Kambanda yaramubaye ahitamo nuko ageze no muri Zaire kwita Rucweri twese twifuzaga kwitwa Rucweri nka sogokuru wacu Kambanda rero ageze mu kazi ahanini yaje gukora I Brazzaville aho yaje ansanga avuga ngo asanze muri munawe turakorana ndamushima abo mugabo abyerekana bagenzi be
ku buryo yaje no kubabera umuyobozi muri FPR Inkotanyi kugeza igihe dutahiye muri 94 ariho yatashye. Urundi rugero natanga nuko mu kazi nabwo baramukundaga yakoze ahantu yitwa Lisedura Liberation ahageze abwira abanyeshuri ati nzajya ninjira mu ishuri nyuma nsohoke bwa mbere aho kugira ngo muzajye mugumya muca mu madirishya. Abanyeshuri barabyubahiriza n'ishuri rifata rimufataho urugero ishuri ritangira kuyoboka. Aho atahiye mu Rwanda nabwo twagumye tubana nabwo ari umuyobozi muziko yabaye umuyobozi deje wa Rabofan akazi yagakoze neza kugeza mu zabukuru. Hanyuma ubundi nkuko nababwiraga i Brazzaville no mu Rwanda yagumye abanira neza n'abantu cyane cyane icyo abantu bamusabagaho ngo bafashe yagikoraga n'umwete kandi akagikora vuba kandi neza. Kuvuga umuntu muziranye rero kuva mufite imyaka 12 twiganye muri mwaka wa gatandatu amashuri abanza kuva icyo gihe ab'inshuti yanjye ab'inshuti ya musaza wanjye ab'inshuti y'umuryango agasura nyogokuru agasura bene wacu kugeza n'igihe twagize kujya muri université akomeza kumbira inshuti. Umunsi rero yashatse kugira ngo aze gusaba abantu baravuze bati twari tuzi ko ari na mwene wanyu Tonto Kabanda rero akaba yari inshuti y'abantu bose ari abatoya ari abakuru akaba baramukundaga ariko cyane cyane nawe yarabakundaga. Sinzi ko ari njye njyenyine uhuza inshuti yanjye ariko sinamuvuga gusa nk'inshuti yari n'umugabo wanjye yari se w'abana banjye twabanye kuva muri 83 kugeza ubu. Ikindi navuga ni uko Kambanda yari umuntu utarekura inshuti haba mu bwana abo bahuye nyuma inshuti yari inshuti ye nta muntu yanyuragaho no mu nzira ugasanga aratwara abantu arahagarara hari ifuti abantu atazi kuko nagiraga nkamubwira ariko se uriya muzehe ati ntabwo munzi ariko ni umuntu w'Imana akamushyira mu modoka. Ubu rero twizeye ko Imana yamujyanye mushaka imukunda ikaba yamugejeje mu bwami bwayo. Namwe rero turabashimira ko muri inshuti ze cyangwa mwabanye nawe kandi akababanira neza. Kambanda njya kumumenya kuko bari barimutse baba ku mayaga twebwe twabaga igiseke cya Nyanza yasanze turagiye inyana yaravuye igashoba yazanye na Sezariya ni n'uwo kwa Segafoko nawe akaba ari kwa ba data wacu twese twari munsi y'inzira aho twari turagiye ariko turi hepfo gatoya noneho tumubonye yari yambaye uturato twera dufite akagozi tumubwira ko atwirataho kubera ko yambaye ibirato turazamuka tumubwiye ngo hagarare uko tuzamuka aradusiga turamwirukankana tumukurikiye tubona nkungiye iwacu ubwo urumva dusubirayo tujya kuragira dutashye nijoro sogokuru aratubwira ati muzabe muroga Kayondo mwari mugiye kunkubitura umwana. Nibwo rero natangiye kubona Kambanda ubwo nk'abana bato iminsi yahagumye tuguma hamwe twajya kuragira tukaragira hamwe kugeza igihe azatahira. Nyuma twongeye kubonana nawe waje tubahita mujyanye Bukavu muri 63. Urumva ntabwo bari kuva ku mayaga
barazaga bakarari wacu gacya bagenda data aramubwira ati ngiye kuguha na Fideli umutware we uzamusiga ubusumbura kwa mudereva data wacu mu 63 atwakira rese passe bubara dufotoza udufoto bibaza ko natwo muri genocide n'amafoto barayishe mu gitondo tufata imodoka ruva kwaya ubwo ntazi ni imodoka zagendaga zari amakamyo tujyamo hejuru turagenda tugira ibusumbura ni kwetwaga icyo gihe ibya Bujumbura byaje nyuma data wacu mudereva ahageze ahagera mu masaha 6 atashye arahadusanga bamubwira ko kambanda bari umujyanye ubukavu nange bari banzanye ubusumbura ariho nagombaga kuguma isaha 8 ati ndagiye najya kugushakira ishuri mudereva yatse ishuri nawe ararimwakira kuko icyo gihe ndibaza ko ubu ngubu umuntu yohereje umwana muri kino gihe atabibwiye abantu hariho ababyibazaho ariko ubundi barakubwira ngo ugenda nuno twakira turi babiri twarize twiga umwaka wa 6 n'uwa 7 ariko ntabwo twigaga mu ishuri rimwe icyo gihe ariko ntibyari binoroshye kubera ko abanyekongo wasangaga aribo bategeka Bujumbura cyane cyane nk'umubana abanyarwanda bavugaga bakura amaharagi umurundi ni mutoka ruguru ubwo rero byasabaga yuko uzamarika territoire yawe kugira ngo nawe wubahwe icyo gihe hari umupira wabaga kuri FFB yari ikibuga cya Federation ya Football y'u Burundi twajyagayo buri wa 6 iyo RFC yakinaga nyuma yaje no kuba tupu sabata twaruriraga urukuta ariko iyo myaka yose twahamaze turwurira twagombaga kuza twiruka tugataha ibirometro 3 cyangwa 4 nta byatubwiraga ku buryo nta na rimwe onkere yigeze amenya ko tujya mu mupira ubwo hari n'utundi twajyaga dukora ariko byari bigezweho icyo gihe abana bajyaga kubyina amatwist ahantu ababyeyi babaga bari ku mabutike ariko aho twevitaga naho papa onkere wacu yari ari kuko yatubona yari kuduhana ibyo byose nabyo byari urubyiruko niko nibyo byari bigezweho twiyandikiye ibaruwa twaravuze ngo dushaka gutaha byo gusura ababyeyi tubwira mukuru wacu kwa data wacu yari umuhungu wa bw'Imana yitwaga Rwamoya yandika ibaruwa yo kuvuga muvandimwe wanjye ubwo ni mudereva bandikirwa twagusabaga ko wohereza abana bakazaza kuturamutsa turabakumbuye arayimuzanira ayisoma ati babatumiye muzajye kubasura ati none muzakere se passe turi twarazatse ntabwo ntiyabitekereje icyo nicyo dutekereza impamvu atadufasha icyo gihe ariko twari guhanwa pe ubwo atugurira imyenda aduhana amafaranga y'itike noneho adutegera n'imodoka aduhana amafaranga tuzashyira ababyeyi dusanga data yari yegereye inka aho kugira ngo aturamutse aratubwira ati tiyampaye inka rushwere ati muje mute tutuje kubaramutsa tiya baba bati karabaye icyo gihe twatashye inyenzi za mbere zari zarateye Frere Atanaze aza kuza mu rugo yari data wacu abafurere bari baziranye adusabira ishuri ku mufurere w'umushariti ariko ntitwashoboraga kujya muri interne we
amucumbikira ingoma yewe ncumbikira hafi ya poste ni hariya mu mugi tumaze igihembwe cya mbere tuba biba ngombwa ko adutwara aducumbikira mu bafrere Josephite bari begereye aho twigaga hari trokom kambanda tuza gutandukana nawe agiye mu novisi y'abafrere mariste isave muri 73 tugomba gucika aradufata ngo twagiye kubasezera abandi iryo joro imodoka zarabatwaye banyuza muri shiri baragenda bo bakomeje bajya inyangezi muri Kongo yewe na Karekezi baratwirukana nyuma yewe nyura kumayaga nawe yanyuze muri shiri ariko ibyo ngibyo ni nubundi buzima bundi icyo navuga kinini cyane kuri we ehe nababwiye ngo sinshaka no kumuvugaho byinshi kuko yari imfurape cyane kambanda mpinye twongeye guhura dutaha nyuma ya 94 twese duhura n'ibibazo dusanga imiryango yarashize ariko tugomba kwakira abana abana bose tubyifatamo neza ndamushimira cyane pepe cyane ibyo yakoze ni ibintu by'ingirakamaro nyiri muringi yaje utega kaboko imana yarakwigomwe iragutwara icyo nkwemereye nk'umukuru w'umuryango ibyo twafatanyaga nzakomeza mbikore ntabwo bizananira ndabikwemereye abana bazakomeza bafite umubyeyi uraza umuryango wacu ndashimira n'abana kuko bashatse igisekuru duhuriraho babyita bacweri nabo duhurira kwa bizampuro tugahurira kuri icyo gisekuru kuko niwe wari muto mu bana babizampuro abana nabo babikoze ndabibashimira ikindi nakubwira harabagiye bene wacu ndazi neza yuko Imana izakwakira ijabiro waratabarutse ubu ntabwo turaherekeza umubiri ariko tuzaguherekeza neza mu kinyabupfura nk'uko aho uzaburi ndibaza kuzabutubona tuzabikora neza kandi Imana ibadufashemo murakoze.